Hello guys, bimeze bite, bimeze bite? Oh, meze fresh. Oh, uyu munsi rero nje kubereka ukuntu ushobora kuba wafunga ibintu byisavinga muri telefone yawe utabishaka, byaturutse kuri WhatsApp. Oh, hariho abantu bafungura data za telefone connexion, ugasanga hari ibintu byinshi cyane byo mu magurupe, ibiki, ugasanga byisavinze muri telefone batabishaka. Uyu munsi rero nje kugira ngo mbereke uburyo ushobora kuba wablocka ibyo bintu cyangwa se wafunga ibyo bintu, uburyo ushobora kuba wabifunga. Icyo usabwa ni ukubanza ugakanda subscribe, like, share and comment kuri Dr Singa TV, kugira ngo ujye uhora ukurikirana ibi biganiro. Kanda subscribe kuri Dr Singa TV, ubundi tujye duhora tugendana igihe cyose. Icyo usabwa rero ni ukubanza ukitegereza ino videwo neza nta gutarutsa, kugira ngo n'ikindi gihe cyangwa se n'inshuti yawe cyangwa se n'undi uwo ari we wese biba bibangamiye, ushobora kuba wamwereka uburyo ashobora kubifunga. Icyo ushobora kuba wakora rero dore ni iki: twagiyeyo, icyo usabwa ni ugukurikirana ino videwo uburyo igiye kubikwereka, ubundi ugatandukana no kuba wajya uhora ubona ibintu byisavinga muri telefone yawe, byuzuza telefone storage. Murabizi ko harimo amavidewo, amadocuments, ibintu byinshi cyane biteye isoni, akenshi biba byagiye bituruka mu magurupe atandukanye. Icyo nshaka kubereka rero ni iki ngiki: twagiye. Uzaza mu ma application yawe muri telefone, nimba ukoresha WhatsApp GB, nimba ukoresha Messenger, nimba ukoresha Business, nimba ukoresha FM WhatsApp, nimba ukoresha yo WhatsApp, ni ukuvuga ngo WhatsApp zose ni zimwe, bifungwa kimwe. Icyo usabwa rero ni ugukurikirana ino videwo, ubundi ukareba uburyo ibyo bintu bikorwamo. Njyewe rero ndajya kuri WhatsApp nkoresha kugira ngo mubone ko ibintu ngiye kubereka ko atari ibintu bigoye cyane, ni ibintu bya buri wese, ntabwo ari ibintu bigoye. Uzaza hano kuri WhatsApp, ngiye nkoresha WhatsApp Messenger, urabona iyi ni WhatsApp yanjye, urabona aya ni amagurupe. Uzaza hano kuri utu tuntu dutatu turi hano hejuru, hano mu nguni, ahantu hari utuntu dutatu tw'utudomo hano mu nguni, hano ngaha, udukandeho. Numara kudukandaho uze hano muri settings, muri settings hano hasi, hano ku kantu ka gatanu hano hasi, ukandeho. Numara gukandaho uzaza uzamuke, numara kuzamuka uzaza hano handitse storage and data, uhakande. Numara kuhakanda uzaza uzamuke, numara kuzamuka uzaza hano ngaha k'utu tuntu uko ari dutatu, k'utu tuntu uko ari dutatu. Sasa urabona aha ngaha "When using mobile data", ni ukuvuga ngo utu tuntu rero turimo utuvi uko ari tune, uzaza utuvanemo twose, numara kutuvanamo ukande hano OK, nurangiza usubire hano hasi naho wongere ubikore gutya utuvanemo, nurangiza usubire n'aha hasi handi naho wongere ubivanemo, ukande OK, ubundi bibe birarangiye, utandukane no kuzajya ubona phone yawe yuzuye mu bintu bidafite 12, ariko kurinda telefone yawe kwibana cyangwa se kuba yagenda gahoro. Urakoze wowe wakurikiranye ino video ukaba uyirangije, ukaba rero wakanda subscribe kuri ino YouTube channel ya Dr Singa TV kugira ngo tujye duhora tugendane n'izindi video, kuko ushaka n'ibindi bintu bijyanye n'ama WhatsApp cyangwa se n'ibintu ubona bya telefone bigucanga, wasura YouTube channel ya Dr Singa TV. bakaba bagufasha. Hariho videwo nyinshi cyane.